naragenje ahantu nihise masanga uwo munsi bise umubyeyi wanjye umwe n'abavandimwe n'abandi twari duturanye abantu 18 babazikunye muri wese aho hantu nari nihise kandi ntibabise byayo nibyo guhorahoza ahubwo babatemaguraga amaguru bagahirikira muri uwo musarane ngira ngo no muri gacaca barabyiregaga uko byagenze ibyo bibiri yitubwira rero umunsi umwe uzagera gutya dutunguke mu ijuru nge ndi anxious ndategereje ningera mu ijuru mfite inshuti nyinshi zangenze imbere nzasanga bari ku murongo bantegereje kandi bazanezererwa twebwe mu gikonyine iyi nshuti yawe udaherutse zikagusura uragenda ukayikurira inyana hariya cyangwa ikimasa cyangwa ihene ukaza ukamubagira nange nintunguka bazambagira sinzi inyama zo mu ijuru ko zaba zimeze ariko bazambagira rero twese twinjira muri uyu mwanya wo kwibuka no kuzirikana abacu batuvuyemo muri buriya buryo bubabaje bubi bwa Jenoside yakorewe Abatutsi basabe twese dufatanye indirimbo ya 2022 mu ndirimbo zo gushimisha Imana ndasaba abaririmbyi bakorera fraternite batuyobore muri iyo ndirimbo hanyuma twese tuyifatanye Thank you.
Imana ibahe umugisha mwicarire n'ibyiringiro by'abera ko tuzahura n'abacu twabuze igihe tuzaba tugiye guhura n'umuremyi wacu. Reka twakire Bishop Chairman Warig yigira imbere atugezeho ijambo ry'ikaze. Bashyitsi bahire, basangwa bagenzi banjye, muri umwanya turimo kwibuka abari abayobozi, abakozi n'abanyamuryango ba Minisiteri y'abasoma Bibiliya mu Rwanda. Mu izina ry'ubuyobozi, mu izina ry'ubunyamabanga bukuru bwa Ligue, mu izina ryanjye bwite, tubanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu kandi n'Umukiza wacu. Kandi dukomeje twihanganisha ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Turi kumwe n'abo tutari kumwe, kandi turagira ngo tubashimire rero mwese ko mwitabiriye iki gikorwa gikomeye cyo kwibuka abacu. Mbonereho rero no kubaha ikaze muri uyu mwanya turimo. Duhaye rero ikaze abashyitsi bacu mwese murangajwe imbere n'umushyitsi mukuru batweretse wadusuhuje. Kandi tubashimiye ku buryo bw'umwihariko ko mwitangiye kuza kudufasha iki gikorwa tutashobora kwifasha cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, kubunamira, kubasubiza icyubahiro bambuwe n'ababishe babahora gusa uko bavutse. Turashimira Imana ko yunamuye icumu mu Rwanda igarikarika Jenoside yakorwaga ikorerwa Abatutsi mu Rwanda ikoresheje abana b'u Rwanda bari bafite umutima mwiza wo gukunda Abanyarwanda nta kuvangura, umutima mwiza wo kwitangira kurwanya ikibi. Turashimira kandi Imana ko yaduhaye ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bwiza bwanashyizeho iyi gahunda yo kwibuka. Kandi ni n'umwanya wo kugira ngo nshimire abasangwa mwese mwitangiye gutegura neza iki gikorwa turimo cyo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Abo duteraniye kwibuka ni abari abayobozi ba Ligue muri komite nyobozi yayo, abari abakozi n'abanyamuryango hirya no hino mu gihugu. Mu kanya batubwiye amazina ya bamwe, ariko nanone mu gihe cyo kujya gushyira indabo ku rwibutso baranatubwira amazina yabo kugira ngo turusheho kwifatanya nabo. Kubera ko uyu muryango wa Ligue ari umuryango ushinzwe kwamamaza ijambo ry'Imana, ari nacyo gituma tuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Usanga muri Zaburi 119 umurongo w'105 ugira uti ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirengere byanjye, ino umucyo umurikira inzira zanjye. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana hariya inzira bazita imigambi. Ijambo ry'Imana rero rimurikira imigambi yacu.
kwaruko biri twemera ko ijambo ry'Imana ari umuti n'urukingo rikingira abantu ibyaha kandi rikabibakiza rikaba cyane cyane kandi n'icyomoro ku bakomerekejwe n'abandi ndetse no kubakomerekejwe n'uko bakomerekeje abandi bityo rero uyu muryango ukomeje gushishikarira kwamamaza hirya no hino mu gihugu ijambo ry'Imana mu bana bato mu rubyiruko mu bantu bakuru kugira ngo ribamurikire inzira y'agakiza k'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu. Kandi nk'uko insanganyamatsiko tugenderamo mu kwibuka igira iti twibuke twiyubaka kandi bishingiye byose ko twahisemo kuba umwe nagira ngo twese rero turusheho kuba umwe muri Kristo Yesu kuko nibwo tuzahora dushobora kwibuka twiyubaka. Murakoze. Nakoze Bishop. Sabe itsinda cultivate team gigira imbere rityobore mu gikorwa cyo kwibuka amazina yabo tuzirikana uyu munsi bari abayobozi abakozi n'abanyamuryango ba League Cultivate Team ni karibu turibuka abakozi abayobozi n'abanyamuryango b'umuryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa abapfa bapfira mu mwami wacu. Umwuka nawe aravuga ati ye ngo baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijyanye nabo ibaherekeje. Turibuka Iyakaremye Olivier n'umufasha we Yunia n'abana babo bose. Turibuka Mugabo Simon Pierre. Turibuka Munyakayanza Etienne. Turibuka umubyeyi Denise. Nta joro rizabaho ukundi kandi ntibazagomba kumurikirwa n'itabaza cyangwa kuvirwa n'izuba kuko Umwami Imana izabavira bazahora ku ngoma iteka. Turibuka Pastor Karuhije Alphonse. Turibuka Pastor Gafaringa Etwari. Turibuka Pastor Nkurunziza Alphonse. Turibuka Pastor Kanoni Kajuga Estashi. Turibuka Pastor Gasenge Cleophasi. Turibuka Havugimana Israeli. Turibuka Sebera Sirasi. Turibuka Kabera Danieli. Turibuka Shirahayo Auguste n'umufasha we Nyirabagande Esperance. Turibuka Rubwiriza Nasoni. Is
izahanagura amarira yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzabaho ukundi. Turibuka Kayitesi Modeste, turibuka Niyonteze Etienne, turibuka Joseline Mukakibibi, turibuka Ntagungira Emmanuel, turibuka Ruhamya Sirasi na madamu we Marita, turibuka Rwandanga Daniel na madamu we Frida, turibuka Uwineza Foibe, turibuka Niyoje Abahizi Jeanne Paul na madamu we Jeanne Rose, turibuka Gapire Elia n'umuryango we, turibuka Musonera Eugene. Ariko jyewe ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara mu isi, kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana mfite umubiri. Nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza Sayundi. Turibuka Hitinka Edouard, turibuka Rusanganwa Alphonse na madamu we Mukantabana Beatrice, turibuka Kanoni Kabirigi Sirasi, turibuka Kanoni Murasandonyi Uzieri, turibuka Kareje Fidel n'umuryango we, turibuka Gapyisi Tasiani, turibuka Rusanganwa Joseph, turibuka Tanzabera Eliasi, turibuka Karangwa Isaac, turibuka Rwagasana Jean Marie Vianney. Tuzahora tubibuka. Urubyiruko rukiri hano n'abantu 34, ariko harimo n'imiryango, birumvikana n'abantu barenga abo ngabo, abo 34 n'abakuru b'imiryango wanditse aha, reka twese duhagurutse mu myanya yacu dufate umunota wo kubibuka, tuzirikana hamwe n'aba bari abayobozi, abakozi n'abanyamuryango b'umuryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda, tuzirikana n'izindi nzirakarengane zirenga miliyoni zazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Tubibuke.
mukuru uhagarariye akarere ka Gasabo baradufasha gucana urumuri rw'icyizere
kuzageza imyaka 99. Hambere hantu twarimo kuganira nkamubwira ibintu byabaye iwacu shakona nifite nda nk'imyaka 4 sinibuka kuko ntabwo nari nakamenye kubara icyo gihe. Arangije arandakarira arambwira ati umwirato wawe na sogokuru barawugiraga munyemerere mbasetse. Ati umwirato ufite nuwaso kandi na sogokuru wawe niko yarameze ibi barabikubwiye ngo bazaduteranye. Kwibuka rero hari ubwo bikurenga bikakwereka ko nawe utiyizi. Mbaho ubuhamya, nari mfite murumuna wanjye twakurikiranaga ni we wankurikiraga. Turi bato twararwanye cyane, mama yasaga n'ufite nka kureba ko mubona Abisirayeli n'Abanyapalestine, twapaga turwana buri kanya. Ageze aho aranesha kubera yagiraga amahane menshi, ndemera aranesha. Yajya kurwana nkambwira nti ntago mbishobye, sinshoboye, nta mbaraga mfite zo kurwana, nararushye. Abonye nararetse kurwana nararushye nawe arabireka. Noneho tugera aho tuba inshuti zikomeye cyane cyane. Ariko kandi tumaze kuba inshuti, ubushuti bwacu twatangiye kububyaza umusaruro. Umunsi umwe mama twe turi abakonyine, hari ibintu byinshi tutari tuzi. Mama yazanye ubunyobwa iwacu, ntabwo twari tuzi kurya ubunyobwa. Noneho twari tumenyera ibishyimbo, cyokora ibishyimbo byo twarabigiraga cyane, ibishyimbo, imyumbati, ibijumba, ibintu nk'ibyo bya buri gihe. Ariko kandi byageze ku bunyobwa bwo bwari buhambaye. Noneho azanye ubunyobwa araduhamagara timuze murebe ibi bintu murabizi, ibi bishyimbo se ni bwoko ki? Ati ibingibi byo barabirya, barabifata bakabihekenya. Nibyo ati ngaho reka turebe. Akoramo arahekenya, ibi bishyimbo biribwa ari bibisi. Na murumuna wanjye nawe akoramo arahekenya, mbona bararyohewe. Nanjye nkoraho ndahekenya, ariko agira mva bitandyohiye bintu urakiruma ukumva kirorohereye, ntago byavuyemo neza. Ariko hashize akanya kakantu kakanyobwanyobwa kaguma mu kanwa kazana impumuro. Ariko mama kubanza bya bintu byari biryoshye, ongera utwongere uduheho. Twongeye kuryaho noneho bwa bunyobwa buryoha kurutaho. Arangira atubwe mu byihorere ku aduha umunsi muzajye kwa Gikwaya mutira isekuru muzane hano babasyungurure, noneho tubatekere muzabukunda. Tumva ibintu byabaye Imana. Ariko murumuna wanjye arangije bwa bunyobwa buramuryohera, araryoherwa cyane. Mama amaze kugenda arambwira atari kurebizi ngo no turye kuri bwa bunyobwa ko bwaryoshye, ngaho ufite ubushake. Inzu tuyihera haruguru dushaka ubunyobwa turabushakisha tuyorwaho muri abanshi ababaye mu mazu y'ibyatsi. Muribuka yabaga atari amazu manini, nta byumba bigoye byabaga birimwo. Mwajyaga munsi y'urutara, ibintu byose byajyaga munsi y'urutara cyangwa mu mirambizo. Abo hambere bazi mu byara benshi mukuriye mu mijyi, ibyo bintu ntago mubizi. Ubunyobwa turabubura, umunsi wa mbere turabubura, uwa kabiri turabubura, tugeze kwa gatatu tujya gushaka nti njye nabivuyemo. Ntabwo n'ubundi muri kamere njye ntabwo nkunda gushakashaka cyane, njye nabivuyemo ntabwo nta mbaraga nkifite zo gushaka. Nitububura ubu ngubu turabuveraho kimwe, ngaho turongera turashaka. Tumaze kububura tugiye kunyura ahantu ho twasohokeraga, atera agacuma agakandagira atabigendereye, tugiye kumva bwa bunyobwa ngo carararara niho buri. Urumva nyine twaraburiye turabumara. Wa munsi wo kudusekurira ugeze, mama antuma isekuru ndagera ndayizana. Noneho isekuru n'umuhini byabaga biremereye abazi isekuru z'icyo gihe, ubu twagiye tuba duto. Nuko agiye kureba asanga ubunyobwa twarabumaze. Amaso yo kumureba jyewe naraya ndirukanka ndihisha, murumuna wanjye niwe wasigaye kuvuga ukuntu byagenze. Ariko utwo tuntu twagendaga dukorana na murumuna wanjye, namenye yuko twaje kuva hanze tukinjira mu mutima wanjye, cyangwa se tukinjira imbere muri jyewe.
ntago namenya ngo mpite muri kamere se mpite mu mutima se ariko twaje kunyinjiramo igihe cyarageze murumuna wanje ajya mu basirikare ndetse aza gupfirayo ntabwo twahabaye ngo tumushyingure ngo tumenye ngo uyu muntu yashyinguwe gutya nta muntu n'umwe watubwiye ngo yapfuye atya ngo tumenye se baramurashe ese igikompana cyamwikubiseho ese yahiriye mu nzu cyangwa yahiriye mu modoka cyangwa yafashwe n'umutego ntago twamenye ukuntu yapfuye no kugeza ubu ngubu ntago twari twagira tumenye ukuntu yapfuye kwibuka rero bizana ikibazo yugeza aho ngaho kubera ko nibuka murumuna wanjye wa wundi twibanaga ubunyobwa nibuka uwo twarwanaga nibuka uwo twagendanaga ariko n'ubu sinshobora kwibuka uko yapfuye ngombe nabikubwira kubera iyo mpamvu rero naje kubyara umwana wanjye muto abenshi muramuzi Joshua umuhungu wacu mutoya asa na murumuna wanjye koko umwana ubwo murumva nyine kuva murumuna wanjye yapfa hashize imyaka 40 ngahe hafi ngiye kuba 40 ni myinshi cyane ubwo murumuna wanjye afite umwana wanjye afite imyaka 16 ubu ngubu ashobora kwinjira gutya mu nzu hajya kubona ngo banishusha ya murumuna nyango pya ayiwe nkikanga nkumva ngiye guhamagara murumuna wanjye najya kugira gutya neza ayiwe ni umwana wanjye ubwo ndimo kubereka kwibuka hari ubwo kwibuka kukubeshya ushobora kwibuka ukibuka ibya cya gihe ariko ntushobore guhuza iyi gapu iri hagati aha ngaha ejo bundi nibwo nageze aho ndibaza ariko rero ibi ngibi ntabwo ari byo murumuna wanjye yagumaho ubaba amaze kurenza imyaka 50 none umwana wanjye afite imyaka 16 oya bwonko bwanjye nawe wapagredinga cyangwa wapudetinga zamura kubera iyo mpamvu rero ndenda ngo mumfashe turebe za buriya 77 kwibuka kurimo ibice bibiri hariho kwibuka neza hariho kwibuka nabi kandi ndenda ngo iki kintu abacitse ku icumu mu kinotinge hariho kwibuka neza hariho no kwibuka nabi ndenda rero ngo turebe za buriya 77 hari undi muntu nawe wahuye n'isanganya ntamenye iryo ari ryo ahura n'ibyaha n'ibyago bihambaye ndenda ngo tubirebe muri za buriya 77 kandi ntago ndi butinde nimwumve ukuntu itangira reka maza nyibaciremo ibice kugira ngo mwibuka bafite udukaramu mwandike kugira ngo nimugera mu rugo muze kwisomera neza ni za buriya 77 kuvana ku murongo wa mbere kugeza kwa 7 uraza gusanga umwanditsi wa zaburi wanditse arira afite agahinda abongereza bavuga ngo ni depression ari depressed ubwo twakita agahinda gasaze arimo kurira aganya amaganya utarabonaho noneho turasa kugera ku murongo wa 7 nawo cyangwa se wa 8 ahaza kugera ni wa 7 akibuka yatangiye arira ari mu gahinda yatewe n'ibyago ntazi n'icyo yakora ahubwo yumva yakwica none hageze ku murongo wa 7 arahinduka yibutse ashubije ijisho inyuma arebye aravuga ngo ayiwe aratangara aribuka amaze kwibuka uhereye ku murongo aho ngaho kuwa 8 kuwa 10 cyane atangira guhimbaza Imana amaze kwibuka arahindura amarira avamo ishimwe reka dutangire ku murongo wa mbere mwumve ndatakira Imana n'ijwi ryanjye ndatakira Imana n'ijwi ryanjye nayo irantegera ugutwi ku munsi w'umubabaro wanjye nashatse umwami Imana nijoro nayitegeye amaboko sinacogora umutima wanjye wanga kumarwa umubabaro namwe nimumfashe munsobanuro uwo ni muntu ucyuvuga ameza ati ari hehe murabona umuntu w'umunyagahinda murabona umuntu w'umunyamababaro
murabona umuntu wuzuye amarira murabona umuntu usa ntutahozwa sibyo ra urabona umuntu isi yarenze nimwumve wa kane nibuka imana ngahagarika umutima ndaganya umutima wanjye ukagwisari abenshi biki giye ntabwo muzi kugwisari cyari cyo mwebwe ibi bintu mujye mubimbaza kugwisari ni iki ni hahandi hushobora gusonza cyangwa kubera impamvu z'uburwayi cyane cyane bwa diabete isukari gabanyutse ukarabuka ikubita hasi niko bita kugwisari hagira kandi kakaguhuma gatoya ukikubita hasi rero uyu yari ku rwego rufatwa n'isari akiterura kikubita hasi umurongo wa gatanu ngufata ibihene by'amaso yanjye kugira ngo bidahumiriza mfite umubabaro utuma ntabasha no kuvuga murahuza uwo mubabaro utuma umuntu atabasha kuvuga n'amarira yanze kuvayo ikiniga cyafashe ijosi cyafashe mu ijosi ntago amagambo asohoka niko yari ameze nimwumva wa gatandatu ngo nibwira iminsi ya kera imyaka y'ibihe bya kera byamuyobeye amarira agahinda urazi dufite abantu bacu benshi bibuka nk'uyu muntu bakibuka bakarira bagahogora ntibagira ubahoza bakanga umuntu bakanga ibintu bagahogora ndetse bakagera naho bagwa n'isari ariko twebwe turavuga ngo twibuke ariko niturangiza dukora iki nimumfashe mwo kagira imana mwe twibuke ariko niturangiza tugire dute kwibuka kwibuka ntiwiyubake n'ukwibuka kubi uko n'ukwibuka kwa mbere kwibuka kutarimo kwiyubaka n'ukwibuka kubi ntabwo navuga ngo guhanwa n'amategeko kuko abenshi murabyihererana mu byumba ariko kwibuka kukarangiriza mu gahinda kukarangiriza mu isari kukarangiriza mu maganya uko n'ukwibuka kubi nimurebe umurongo wa karindwi rero ugiye guhindura ibintu nimwumve ko umurongo wa karindwi uvuga nibuka indirimbo yanjye ya ninjoro nkibwira mu mutima umwuka wanjye wibazanya umwete uti yatangiye kwibuka atangiye kwibuka ibihe byiza ngo yibutse indirimbo yaririmbaga bigaragara ko aka karirimbo kanamugarutse mu mutima akongera akakaririmba yibuka akaririmbo yaririmbaga n'abantu be kamuzamo nganiriye n'abisirayeli banyigishije ikintu barambwiye bati mbese wari uzi burya ko abapfuye bakunda ko abasigaye babaho kandi bakabaho neza ndavuga ngo murabeshya ngo yii ngo abapfuye ngo bakunda ko abasigaye bari ku isi babaho kandi bakabaho neza ndabaza ngo umugabo umugore cyangwa se umugabo wapfushije umugore cyangwa umugore wapfushije umugabo nawe nuko nguko mbese ubwo tuvuge ndamuti napfuye sinzi ukuntu naba ndeba esta sinafuhara sinafuha abandi bagabo banyuze iwanjye mu rugo niko nababajije abisirayeli ariko mwebwe ubwo muri ubwoko bw'imana ngira ngo ntabwo mujya barambwira ngo oya iyo umuntu apfuye ari umuntu w'imana ajya mu yindi si yambara undi mubiri ntaba agifite ishyari ry'ibyo mu isi kubera ko iyo ibyiza byaje ibibi biragenda murabyumva mwa bantu b'imana rero abantu bapfuye bose bifuza ko abasigaye babaho ngo bakabaho neza kuko baba bumva abasigaye bababereyeho si byo mwa bantu b'imana umurongo w'umunani ubu yamaze gutangira gutekereza aravuga atari ko ibintu ni ukuri wa munani akavuga atari ku mwami azaduta iteka ryose ntazongera kutwishimira ukundi imbabazi ze zagiye rwose iteka ryose isezerano rye ryapfuye ibihe byose
Imana yibagiwe kugira neza umujinya wayo utumye igira gutera ikingirana imbabazi zayo. Uyu ariko nimwibuke ngo ubu ngubu yibutse yatangiye kuririmba ya ndirimbo yatangiye kwibuka n'Imana ye. Nimwumve rero umurongo wa 11 akamaro ko kwibuka kandi ukibuka neza. Ngo maze ndavuga nti ibyo ni indwara y'umutima wanjye. Iyo wibutse nabi ukemerera agahinda gasaze kakagutegeka kakakumanura ahantu hatuma utagikunda abantu ntukunde n'ibintu ntukunde no kubaho uranyagwa zigahera. Ariko iyo wibutse kwiyubaka ni iki? Iyo tuvuga ngo kwiyubaka ni iki? Njye numva abantu bamwe bavuga kwiyubaka dore naributse ndiyubaka mfite imodoka naributse ndiyubaka mfite inzu ibyo ndabyemera. Ariko nimwumva uko kwiyubaka bitangira. Kwiyubaka bitangira umuntu ahindura ibitekerezo bitangirira mu bitekerezo byawe bitangirira mu bitekerezo byawe. Ubwo se kuki mutambaza ngo ihurizo rya murumuna wanjye narirangije ne? Nabwiye abantu ntimwokagira Imana mwe. Iyo ndi kumwe n'umwana wanjye mbona murumuna wanjye. Uzi ukuntu abantu bamwe bambwiye abarokore baramwe ngo ni imizimu igutera. Mwakagira Imana mwe. Imizimu baramwe ngo ni imizimu intera. Mwakagira njyewe moti nakijijwe ndi muto. Ibintu nk'ibyo wacu byabagabe bayo. Ariko jyewe ntago nigeze mu gikonyere tuvuga ngo ntagakwate ntagakwate na kamwe nta connection nigeze ngirana n'imizimu n'abazimu n'ibindi bya kizimuzimu. Imizimu yanza hite yo ntiyaba yibeshye. Sindi umurumuna wayo sindi umuvandimwe nta masezerano tugirana ko ku imyaka yose bwo ntiyakabaye yaranyibagiwe. Ndavuga nowe ntago ari umuzimu rwose kubera ko iyo wibutse ukibukwa ukunda ukamuhobera kubera episode mumfashe ikinyarwanda kubera ubuzima mwabaye murumva umuntu twibanye ubunyobwa duturikinga mama koko urumva yahanagurika gutya gusa akagenda murabyumva ra yahanagurika urazi ukuntu twarwanye mundi kure ntago mwareba ariko mfite hani nkovu yarantemye. Umuntu wansize inkofi ku mubiri ubwo namuhanaguza ikaramu namuhanaguza iki? Murabyumva mwa bantu b'Imana mwe? Nimwumve rero uko nakoze. Njye nagiye gusanga ahubwo nsanga narakundaga murumuna wanjye bikomeye. Nimwumva akantu yambwiye nyuma aho duherukanira. Icyo gihe twakundaga kuvuga ururimi rw'ikabare niho twigiraga. Yarambwiye ngo amoti ekikuru n'ubuhangazi hari byo twarwanaga. Ekikuru n'ubuhangazi ngo embeba ekarumamu gutagwa pusi ngo igikuru ikintu gikomeye kuri iyi si ngo nuburame ngo umunsi umwe imbeba ngo yigeze kwicara ngo iragenda iguguna umuguta n'uruhu rw'ipusi kandi ubwo yambwiraga ibintu byinshi. Murabyumva ra? Umuntu nk'uwo uramuhanagura gusa ukamwibagirwa? Oya, ahubwo nasanze icyiza nasanze ikosa nakoze ntabwo najya ngira umwanya wo kumwibuka. Murabyumva ra? Ngo mwibuke kandi mwibuke neza. Mwibuka neza gute? Mushimira Imana kuko hariho ibintu bimwe nifuzaga ko murumuna wanjye abona. Buruva nyine twari abahungu b'abasore ubwo se twaganiraga iki twabonaga abakobwa beza banyuraho shahuri ya mureme uriya mukobwa none se none uriya mukobwa nifuzaga ko murumuna wanjye abona umugore wanjye. Narabyifuzaga ngo abone umugore wanjye twongere tuganire ibintu byiza. Nifuzaga ko murumuna wanjye ambonera abana akabareba nkajya mbabwira sha mugende kwa so wanyu ibi nibi. Ariko nkomoka mu muryango munini ababizi ndacyafite abandi bantu. Ariko uwo nguwo yari umuntu w'umwihariko. Napfushije data ariko sinjya mubona mu bana banjye. Napfushije mukuru wanjye ariko sinjya mubona mu bana banjye.
Najeza hondi basako, jangan jangan rokok rafu kanggo ni mizim minhera, ahondi abari mizim. Nje gusangan sanga taribju, uyu muntu twari twegeranye mu buryo busanzwe nari nkuriye kujya mfata akanya nka mwibuka nari nkuriye kujya mfata akanya nka celebrating ubuzima bwe ubu rero narahinduye nshima imana ndavuga ngo ningera mu ijuru nka musangayo nzamubwira shaho abana banjye wo kanyagwawe hariyo kanaka shaho nabaye mu pastori kuko icyo gihe murumuna wanjye yo kujya mu gisirikare naramubwiye shaho kugiye uri muto wandetse nkagenda njye bari jyewe mukuru arambwira moti wowe washatse kuba umupastori kuva nuri umwana guma mu rugo uzaba umupastori murabyumvara noneho nakifuje kumwambarira kora nkaza nkamuhagarara iruhande rwa nkamurira ngo urabe yakora yakera twasengeraga sha ndayifite noneho murabyumvara ariko ubu nishyizemo ningera mu ijuru nzabimwereka nzabimwereka kubera ko ibintu byose ntago birangirira hano hari ndirimbo ya yindi ngo hari hende senze za cyane reka mbabwire mwakwemera ko iyo si iriho koko ntagarisi turirimba ntagarisi dusoma muri bibiliya gusa ariko jyewe ndi umuhamya wo kubabwira neza ngo iyo si irahari nimumbaze ngo wowe ubibwirwa n'iki ko mutambaza ngo mbasobanurire mumbaze ngo wowe ubibwirwa n'iki ntagari bitabo nasomye nyogokuru dedeyi yahoraga tumereye nabi nibuka abana bo tuvindi mwe nyogokuru yakomokaga hantu bitakawangira hariya mu mutara abo tuvindi mwe baza kwatuka kuko yakundaga kuvuga ngo kawangire ka ahageze ngo baravuga ngo ariko ngo kawangire kawangire arangije afata inkoni azahagarara iruhande rwa data sekanya kubita abana bawe niwangananye ndakubita uwanjye murumva ibyo ari byo nyogokuru arimo kubwira data ngo nakubita abana be niyanga warakubita umwana we kumubwira ngo mbese niwanga njyewe ni wewe nkubita nababwira ko ikawangire nagezeyo mwabyemera niba kawangire mama yatubwiraga turi muri Uganda iriya hirya ubu ngubu ihari mu Rwanda nkaba narayigezemo ku kijuru abavuga butumwa bavuga ryo ritabaho ni munyemeze ko bitabaho mama aracyahari ari hariya ikabuga ni hatuye aracyariho aracyari muzima arivugira yatubwiraga ukuntu ngo buhiraga ku iriba rya rwa rucura manya ngo iwabo ni hariyaho bakura yamabuye yo bakoresha amakaro none iyo myanya narayibonye niba mama ibyo avuga ari byo bihari kuki ibyo bavuga butumwa tuvuga bitaba byo kuki si byanditse muri bibiliya byo bitaba byo none se kuko utabireba biramenyesha ko bidahari nibangahe mwemera ku gihugu bita Kenya kibaho igihugu bita Kenya nibangahe mwemera ko kibaho Kenya kuki mwemera ko Kenya iryo nibangahe bari bagera Kenya basi abatarajyayo ko ari bo benshi kuki mwemera ko iryo kandi mutarajyayo kuki mutemera ko ijuru ririho tubabwira kandi mutararijyamo ibi ni ibintu byoroshye ibi ni ibintu byoroshye cyane ibyo bibiliya tubwira rero umunsi umwe uzagera gutya dutunguke mu ijuru nge ndi anxious ndategereje ningera mu ijuru mfite inshuti nyinshi zangenzi imbere nzasanga bari ku murongo bantegereje kandi bazanezererwa twebwe mu gikonyine iyi nshuti yawe udaherutse zikagusura uragenda ukayikurira inyana hariya cyangwa ikimasa cyangwa ihene ukaza ukamubagira nanjye ni ntunguka bazambagira sinzi inyama zo mu ijuru ko zaba zimeze ariko bazambagira bazanezererwa ubu buzima bwo mu isi bwo kurwana n'isi no kubaho na sitani n'umubiri ni ntunguka ntibazambagira kweri bantu b'Imana rero hari hindi si nziza cyane tubeho tunategereje iyo si nayo iyo tuyitegereje tuyireba imbere yacu kandi tuyireba hafi bidufasha kwibuka neza kubera ko twibuka dushima ntabwo nshaka kumara umwanya munini ariko Pawulo yaje kubwira Tito mu gitabo cya Tito umurongo igice cya mbere umurongo wa gatanu aramubwira ati Tito ndenda kukwibutsa impamvu nagusize ikireti iyi mpamvu wasigaye
ndenda ngo yimenye atangira kumubwira impamvu zatumye asigara ahubwo reka mbabwire abacitse ku icumu bagenzi bacu ino miryango twahoze tureba mwabuza abanyu ndetse n'inshuti zanyu natwe twese hari ikintu kimwe dukwiriye kwibaza ese kuki wowe wasigaye hari umwana wahahamutse hano mu Rwanda umwana w'umukobwa u Rwanda ararwanga afata icyemezo cyo kugenda aragenda niba yaranyuze gatuna sinzi aho yanyuze ariko aragenda anyura muri Uganda arakomeza aragenda ahura n'abasirikare b'u Rwanda muri Southern Sudan hepfo bamubonye umwe amubonye atari kuno mwana ko adasa n'abandi bantu bahano uyise umunyarwanda avuze ngo uyu nguyu uyise umunyarwanda akana ngo yengo ndi umunyarwanda niko mwa kuri wenyine urajya hehe ngo ndagiye urajya hehe ngo ngewe ndagiye iwacu bimeze nabi none se ubu ngubu ugiye hehe ngewe ndagiye ngiye kuri urajya he ndagiye ngiye kuri urazi ko barongera nyine barafata umwana bararundanya buhoro buhoro baramugarura n'ubu ngo barahari kanizere ko atari aha ngaha harubwo twibuka tukibuka nabi tukihagahinda gasase tukibagirwa uwadusize kuki yadusize ko tutari intwari cyane kurusha abagiye hari impamvu ikuriho hari impamvu Imana yagusize kandi ni impamvu ikomeye cyane iyo zaburi ntago ndi buyirangize muraza gukomeza reka nsoreze muri Tito urwandiko Paulo yandikiye Tito nimugera mu rugo muraza kwisomera muraza gukomeza iyo zaburi murangize neza nibwo muri bwumve neza kuko aho twari tugeze wa muntu amaze kwibuka yahise atangira kuririmba no guhimbaza Imana amaze kwibuka nendaga rero ngo murebe urwandiko rwa mbere urwandiko gice cya mbere Tito Paulo yandikiye Tito umurongo wa gatanu muri za mu bitabo bitandukanye bya Bible mu icyongereza atangira avuga ngo o Titus muki uyu muntu abishyize mu kinyarwanda ushatse kubishyira mu kinyarwanda neza kuvuga ngo yewe Tito we ngo ibuka impamvu yatumye nkusiga muri Kireti Kireti cyari kirwa ngo itorero ryaho ryari ryarataye umurongo ibintu byose byaragotanye nta bayobozi bahaba abantu bakora ibyo bashatse arangira amubwira ati ibuka impamvu nagusize ati impamvu nagusize ni imwe ni ugutunganya ibitagize gute ibidatunganye no gushyira abayobozi mu myanya yabo gutunganya ibidatunganye bantu b'Imana mwagiye musigara impamvu Imana yabashigaje ni ukugira ngo mutunganye ibitagize gute ibidatunganye haba mu miryango yacu haba mu ngo zacu n'iki gihugu cyacu nahoze ntangaruka ntuje abatista yatunganyije no Bible Society uyu nguyu niyo mpamvu yasigaye yenda sinayimenya yaba ariyo mpamvu yasigaye kugira ngo ahantu haba hagibwa kuko igihe mayorukira ntabwo hari hameze gutya hagiye hari impamvu zitandukanye Imana yagiye idusiga basigaye bandi mwebwe Imana yabasigiye iki ahubwo abandi mu mwanya wo kwibuka biyubaka aravuga ati Imana iba nanjye napfaga ntacyo maze sinkuri oya ubugingo buturuka ku Mana kandi buduha nk'impano kandi tukabutunga igihe kanaka murabyumvara tubutunga igihe kanaka ntabwo duhora tubufite buri munsi tubutunga igihe kanaka natwe twarangiza tugasanga abandi impamvu Imana yagusize ni ukugira ngo ushyire ibintu mu buryo bitari hehe bitari mu buryo icya kabiri yamubwiye ngo ni ukugira ngo ushyire abayobozi mu myanya yabo ngebye byo gushyira abayobozi mu myanya kuko ubuyobozi ni direction ni ukugira gahunda ni ukugira inzira y'imibereho ni ukugira uko ibintu bikorwa
Imana rero ibafashe twese dufashe mwibuke kandi mwibuke neza kandi twibuke tuniyubaka kuba aho ngo rero ahagera Paulo akabwira Tito atushira abayobozi njewe ntekereza kuko ngo ariko kwiyubaka gushira gahunda mu buzima bwawe gushiramo pirazi ni inkingi inkingi z'imibe nuko ubuzima bwawe ugiye kububaho ntupfe kubaho fa ngubeho gusa kuko bwakeye bukira ariko ukabaho ufite umurongo kandi ukibuka ko ubereyeho abagiye kandi ukibuka ko uriho kubera ko Imana igufiteho gahunda turagushimye cyane mwami Imana yacu uri Imana igira neza bibiliya iravuga ngo umuco wawe ni ukugira ibambe nguri Imana nyamana nguhereye kera kose wari Imana isi n'ibiri mu ijuru bitararemwa ngo kandi wari n'umucyo w'abantu nubwo ngo waje mu isi abantu ntibakumenye ahubwo ngo bagatoranya umwijima ariko wari umucyo w'abantu abashe kwibuka impamvu ubahe basigarira ku bwa Kristo umwami wacu amen nakoze ku ijambo ry'Imana reka tukomeje gahunda twakire utugezaho ubuhamya ni muzewe rarisi mungarure mwanya nuwa murakoze njyewe ugiye kubaha ubuhamya amazina yanjye nk'uko bayababwiye nitwa mungarure rarisi iwacu ni mu karere ka Kayanza umurenge wa Gahini ntabwo nze nk'umuntu warokokeye ahangaha ariko nze nk'umuntu w'umunyamuryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda mfite imyaka 61 ndubatse mfite umugore umwe n'abana batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu ngiye kubabwira rero ubuhamya bwanjye cyane cyane ko urumva nari mfite imyaka 33 ibyinshi nari mbizi abibuka turi mu giterane I Remera Rukoma nari nkirimo hari umunsi umwe twari mu masengesho yo kwiyiriza Imana ivuga ko hari abantu bagiye gutaha abantu nimiyeze hari abatazagaruka muri iki giterane muri iki gihugu hagiye kuba umurogo mwinshi ariko nari ndi kumwe n'umugabo witwa Gasebugondo aragenda ageza hano I Remera hariya nahahumva andi makuru ubwo hari kuwa mbere nibwo twari tuviye I Remera Rukoma dutashye iwacu burasirazuba ageze iwabo rero ahantu bitaga za Nyanga hari hegera ishyamba yabwiye imiryango y'iwabo ati turashize nimuze duhunge abwira bene wabo ari base ba nyina abavandimwe bashiki babo bose bamutera utwatsi Sebugondo afata ibyo ashoboye abwira umugore we n'abana be baca muri parike harimo intare inzovu n'ibindi bikoko byose arambuka yambuka akagera mu ishyamba ryitwaga Buriki muri 94 mu kwezi kwa mbere ndibuka ko hari ahantu nagiye hari umuzungu w'umisiyoneri nakoreraga navuye nkererewe njya ahantu mu gasantere k'iwacu bakita mu Kabeza nari ngiye kugurayo akantu muri butike sanga harimo abantu amazina yabo sinirwa nyavuga barimo bavuga ngo abatutsi bazabagora bazabarushya bari mu ibiza n'iwacu abandi bari Nyawera abandi bari kumuzizaho biti karubamba ngo abandi hagiye hari bake bake cyo ndabyumva nagiye mbibwira bamwe bamwe reka nihute rero ku munsi nyirizina urumva nari mvuye mu giterane ku wa mbere nari ishyushye mfite ubuhamya meze neza ngomba kujya kubwira abo nasize inyuma baririmbye twaririmbanaga abo twasomanaga umusomyi byinshi ku wa gatatu rero nimugoroba oya mu rukerera nari mfite akaradiyo umuzungu yari yarampaye kari funguraga saa 11 ngiye kumva numva harimo muzike karasike nongeye kumva nk'ibintu bidasanzwe ngiye kumva numva bashyizeho itangazo ry'uko Habyarimana yapfuye indege bayirashe kandi yiswe n'abatutsi
najyaga nkunda kubyuka kare ubwo rengerageza twari dutuye ahantu mu muryango twari umuryango wacu wari munini tugenda tubabyutsa tubabwira ibyabaye nihute abantu bose ubona ko bagize ubwoba bigeze nko mu masaha 2 kandi bari bavuze ngo ntihagire umuntu umwe uva mu rugo babiri cyangwa batatu ntibagira abo babona ubwo ngiye narakomeje rero njye ahantu bitaga mu kabeza hari santire hari akantu k'akazu nakodeshaga k'umugabo witwaga gacumbitsi hari hari utuntu najyaga nkopa barimu cyangwa abaganga isukari cyangwa n'utundi tuntu ndagenda ngeze muri iyo santire haza mu burugumesitiri wacu witwaga Mpambaraja ahageze ari kumwe n'umupolisi n'umushoferi wavamo avuga ijambo rivuga ngo abanyagahini najyaga mbita intwari umubyeyi w'igihugu akaba yapfuye nta ntumbi mututsi iraboneka ahangaha nahuse ubwo ntambika ndagenda njye inyuma fungura ya nzu ndangize mfungira ingufuri inyuma ariko ntashyizemo porote ntabwo yari serire ndagenda nigira inyuma mfungaho muri aka kanya nko mu minota 5 hari hamaze kuza abantu benshi intelegitwera abantu bajijutse hari harimo abapastoro hari harimo abaganga hari harimo abarimu abacuruzi n'abandi bantu bajijutse ahantu bakoreraga inama ni imbere y'umuryango aho ngo bahatera intebe nihusa amagambo barangirizo baravuze ngo ni ukwica abatutsi n'umuntu wese uri bubahishe nawe ari bikitso turamwica abafite imbaraga bose bagomba kujya mu bitero barangije baragenda naje gusohokamo nyuma ndagenda nsa mu nzira zibusamo mu ntoki gutyo ngeri wacu ndanye ndababwira rero ntikarabaye mu itegeko tugiye gupfa nta kindi nakoze ngo nagiye dufata utuntu bamwe tugenda tubicukura tubihisha tubihisha ngeze aho hari harimo umubyeyi wanjye umwe we yari yicaye aho ngaho byamushobeye muzehe we yari yagiye nuko ikintu nafashe nafashe bibiliya yanjye narakumfata akarumuna kanjye ka butura mbwira ko turagenda tugeze Joni najye mima baransengera barangize barambwira bati komeza ndibuze gutanga ubuhamya nyuma yaho ndakomeza njya ku misiyoni none njya ku rusengero rwacu twagiraga etide biblique nimugoroba ngiye nsanga ku rusengero harafunze noneho mumbabarire hari umupasiteri umwe singiye kuvuga izina rye yabwiye abana be babiri b'abahungu n'umukobwa umwe sinzi ahantu yabisomye muri bibiliya narabishatse ndabibura yaravuze ngo guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe ntaho kwica umututsi ndabona ari icyaha abana be abashora muri jenoside uyu munsi ari umuhungu ari umukobwa barafunze barakatiye cyo kuri umuhungu umwe we yagiye mu mahanga mburahonje ndakomeza ndagenda njya mu bitaro nkasanga harimo abandi bantu bari bavuye za Kawangire n'abandi bagiye baturuka hirya no hino ariko bakeya nuko tujya mu bitaro turahagarara tubona imisozi ya za Murambi za Kawangire hose hari mu gushya ngezeje ku mugoroba mvamo na karumuna kanjye tujya hahandi nakoraga umugoroba ugeze nka saa 2 nka saa 3 njya muri wese y'abazungu mahurira n'umwarimu ya n'umuprofeseri yigishaga mu ishuri ryitwaga SPG ry'itorero Bishop Augustine aramuzi bamwitaga Rugomwa turaranamo muri ako kawese mu rukerera nko mu masaha 10 we arambwira ati tujye karubamba ngiye ndamuhakanira ngo maho ngaho yaragiye uwo munsi hari ku wa gatanu mu gitero cya mbere cyabaye karubamba grenade yishe abantu 200 yahuse imwica kandi muri uwo mugoroba wo ku wa kane muri iryo joro umugore we yakoraga mu bitaro nawe bari bamwishe umuzamu warindaga kuri uwo muzungu azamubwira inkuru y'uko umugore yapfuye n'abana ubwo kuri uwo mugoroba rero hakozwe inama yo ku wa kane yo kujya kwica abatutsi yabereye mu Kabeza yari ya kabiri bahera ubwo aho ngo kwa Rugomwa bajya kwa Bashabayiru kwa Shambirwa kwa Kasiani kwa Muvara n'ahandi iryo joro raritse ku wa gatanu ngo batangiye mu gace k'iwacu batangira kwica ku wa gatandatu ku mugoroba nkiraho ngo kuri uwo muzungu ku wa gatandatu ubwo abatutsi benshi bari bahungiye mu bitaro by'Igahini ubwo haje abanyagahini benshi narabarebaga
konavuye muri iyo nzu hari ahantu hari hari agahuru ndagenda njamo abantu bose narabarebaga ari abagore ari abana ari urubyiruko abantu bose nuko barica abiswe ngira ngo bari nk'abantu 15 kuri uwo mugoroba wo kuwa gatandatu sinzi ukuntu nahagaze gutya ndeba haruguru mpagaze kuyitangisa umuntu umwe arambona aransuhuza arangije ajya kuvuga yuko ndi ariho ndi umutima urambwira ngo ndagenda nshaka kutwego tubiri nzirikaho n'udutsinga bigezeze ku mugoroba ngira murumuna wanjye yarurira nanjye mpera ko ndazamuka ndurira ndangize ka kego ngafatisha amakaguru ndakazamukana nkajyana muri parafo kuko yari parafo ndende amasaha atatu baza kundishakiramo barasagazaga inzu yose barayisahura barangiza bati tubuze werari si tubuze n'amafaranga y'umuzungu ariko ubwo nari ndi muri parafo urumva hari hashyushye twari dufashe ibiti twinaganitse dufite n'inyota nyinshi noneho bugiye mu rukerera manutsemo ngo ndebe hanze sanga ababiri abana b'abasore bari mu idirishya hafi na dushe y'umuzungu baba bambonye sanga sindi busubire hejuru narako nca mu idirishya ndirukanka ngeze hirya ahantu bitaba kwa muganga Robert masanga abantu bari bari mu gusahura ibintu by'umuzungu masanga n'umupasiteri umwe yari yambaye ibiswambara afite icumu upasitoro yayoboraga urubyiruko sinirwa muvuga cyo kurana uko arambye ati we kanaka sinshaka kukubona mvi imbere sinshaka amaraso yawe haba haje umuzamu warariraga ngo amfata akaboko ndirukanka nsubira hahandi nuko mbwira muri umuntu wanjye aramanuka tubira ko duca mu idirishya turirukanka turagenda hari urugo nagezemo rwarimo bene wacu mbasaba amazi yo kunywa barampakanira manuka epfo kuri muhazi ndatambika rero ngiye mukarange nari ndi kumwe n'umugabo umwe witwa Agustini namusanze mu makombe umwe ni murumuna wa musenyeri wa Kivu turambukana tujyana mu kurangira twakwiye ngo tujye muri kiriziya hari ahantu nageze abantu baradufata nkizwa n'amafaranga ndayabaha nkomeje ngiye imbere abantu mpura n'igitero kiratwirukankana dusubira hasi ngira amahirwe hakaba hari urugo nari nzi rw'umugabo witwaga Muvunye Ezekiel yakoraga kuri Soferumi umugore twari tuziranye ndagenda barampisha ubwo nuwo munsi hari ku cyumweru masibira ku wa mbere ubwo batangiye kwica ahantu bitaga Nyagatovu kuri paruwasi yacu ya Midiho ku wa kabiri mu gitondo babisha bari kwa padiri bose muri ako kanya abantu twari turi kumwe icyo gihe ubwicanyi bwaho bwari butaratangira hazamo abantu bavuga ngo yewe ngo abatutsi barimo barica abahutu abantu batangira kwirobanura batangiye kwirobanura mfata karumuna kanjye na wa mugabo turirukanka baratwirukankana abazi gitazigurwa ahantu hari inzu ya nyakubahwa uwo ngo murumuna wa musenyeri nuwo ngo witwaga Makombe bari banze kumwica mbere kubera ko yatsumbagiraga niwe niho bamutsinze birwa batwirukankana mu magambo make turabasiga bigeze ku mugoroba baba barushye bica ndibuka ko hari umukecuru umwe bafashe w'imyaka nka 80 bamujugunya mu kiyaga umukecuru bibaza ngo wenda ntazi koga umukecuru aroga arambuka ajya hakurya ubwo kandi hakurya za gahini kuri kaburimbo hari hari abantu benshi bafite imbunda bagenda barasa mu mazi abandi babarohaga mu mazi birirwa batwirukankana muri iryo joro ahantu nari ndi rero na murumuna wanjye turi mu gihuru twari turi kumwe n'abandi bakobwa babiri inyoni ziravuga tukazirukana inyoni zirasakuza kandi niko batugose abantu baho ngaho baragenda bajya kuzana ikimasa cy'umugabo witwaga Nkusi yari umwarimu bakibagira ngo baraturinze nuko bimaze kugera nko mu masaha 4 nuko mbwira uwo mwana murumuna wanjye harimo n'umukobwa wari ufite inkorora yakura tukagenda tukamusikamira kugira ngo izwi rye ritumvikana nuko ndababwira nti munkurikire tugenda dukurura inda hasi tubahitaho noneho mbwira abakobwa nti noneho mutubwire inzira yatugeze igahini tekereza kugira ngo saa 4 aho hantu hari nk'ibirometero ngira ngo urebye nka 2 ariko twahagenze nk'amasaha arenga 7 twari twananiwe dufite inzara dufite inyota hakaba ubwo tugenda twajya kubona tukabona twagiyeye mu gishanga cya Muhazi kandi harimo amahwa menshi
tugenda muri nzitane yabazi kinyinya turagenda twigira muri iryo shyamba ry'ikinyinya nzari turembeza asize iminsi ngahe ndibwira ntari ko numva nta makuru yandi narinzi ko hari abantu banje babarokore waza akaba ariho tujya ntekereza kwa John najye mimba ndongera ntekereza kwa Simon Banyaga nabonye n'umubyeyi uri hano n'umwana wabo nibwo natekereje kugira ngo tujye kuva muri iryo shyamba hagombye kwanza kugera kuko imvura yaragwaga zari nyinshi ngerageza kugenda ndigati kime kugira ngo mbone agatege ngeze hano imbere kwa Munyazoge mpasanga bariyeri iyo bariyeri ituma ntabasha kugenda ndakatandagaruka ninge wabayoboraga nifite umwana twaririmbanaga muri korali reka tujyeyo ndatambika turagenda tugeze kwa wa mwana hafi aho ngaho hakaba hari bariyeri y'abajandarume bica n'umuntu kuko urumva bagendaga bashyira amabariyeri hose iyo bababaraga ku manywa n'inzira bashyiragaho amabariyeri kugira ngo nuza kuza ubagwemo iyo bariyeri nayo mba ndayirokotse umuntu wundi wahanyuze baramwica bamujugunya mu mazi ndagenda nkomangira umwana twaririmbanaga ndagusaba amazi mu by'ukuri ntayo yampaye ndakomeza ndinginga ndakata nsubira inyuma y'urugo rwiwe bari base ku tuntu tw'imyumbati kubera n'inzara turatoragura utwo tuvungukira dutangira kurya muri ako kanya ngiye kubona mbona babajandarume bafite amatorotsi barimo baragenda badushaka fata karumuna kanje babakobwa twatandukanye ndagenda nyigi imbere ho mbona ikiziba ndagerageza ndayora ndanywa ngeze numva ngise agatege nzamuka ibanga ryo kukamuyenzi ubwo ngiye kwa John ngezeyo nagezeyo ngira ngo nko mu masaha 8 hari hakinze bari bari mu rugo itara ryarakaga barimo basenga nuriza karumuna kanje kari gato yakagwamo imbere karagenda karakomanga batinda no gukingura bari bafite ubwoba ngezeho ndakabwira ntivuge uwariwe baramukingurira baramubwira bati nanjye ari ku irembo sinabashaga gusimbuka urugi baraza barankingurira ndagenda banshyira mu nzu muri iryo joro baduha ibyo kurya baduha icyayi turanywa ndangize ndababwira nti se mwamisha bati rero hano baza kwa gushakira barakubuze ngeze aho noneho turyamaho gakeya mu rukerera nka saa 11 ndababwira rero ngiye kuba ndi hafi hariya muzajye muza kunsura mureba aho ndi cyangwa naragenge ahantu nihise mpasanga uwo munsi bise umubyeyi wanjye umwe n'abavandimwe n'abandi twari duturanye abantu 18 babajugunye muri wese aho hantu nari nihise kandi ntibabise byayo nibyo guhorahoza ahubwo babatemaguraga amaguru bagahirikira muri uwo musarane ngira ngo no muri gacaca barabyiregaga uko byagenze aho hantu nari ndi nihise rero harimo abari bakiri mu guhorogoma ngeze aho hantu ndahimuka ndagenda njya ahandi umunsi umwe inzara ndembeje bari barambuze kwa John umwana we baramuherezaga akagenda ajya gushakashaka umunsi umwe noneho mbwira umurumuna wanjye namubwira rero mva abantu bose barapfuye none dusenge tugende tubishyire batwitse ntugire umuntu n'umwe utakira ubihorere tumaze gusenga igihe nkihaguruka ngiye kubona mbona umwana wabo ndungutse arimo aragenda ashakisha ahantu hose turamuhamagara araza tubona tuzaniye ibiryo ndamubwira nti Imana ingaburiye nk'uko yagaburiye Eliya cya gihe yari ameze nabi turarya igihe tukirangiza gutyo nagiye kumva numva isasu riturutse ahantu biti rukara isasu kinini cyane kigwe mu bitaro igahina abari bazaririye bose bari bakirango mu mago kuko abandi bagendaga bahunga twarabumvaga ibyo bavugaga byose bari ukanka baragenda nuko ndagenda mvaho nari nihise ndagenda mbona John na Jemima nabo bafashe icyo bashoboye bafashe inzira baronga ndababwira nti se mwebwe murageye ko nta kibi mwakoze mwagumya batireka tugende amaherezo yenda tuzagaruka tuzongera kubona nohera ko baragenda ndamanuka ndagenda ngiye iwacu nsanga hose harahi njya mu rundi rugo rwo kwa mwene wacu masanga umuntu umwe arambwira ati bakubonye ahantu umugabo witwaga Kayinamura yaje guhisha ibintu aratubona araceceka nk'utatubonye ajya kudushakira igitero ambwiye gutyo mpita nzamuka nirukanka ndagenda
karumuna kanje turatambika tukigera hirya nagiye ko nambana ngo cya gitero na abantu bazi hafi kwa bagabo cyangwa kwa musikiwe kwiye naho ngo ni iki gitero nagisanze cy'abantu bageze muri 20 bafite amacumu imihoro impiri n'ibindi abantu basomye umusomyi ejo muribuka ibyabaye kuri Loti muribuka abamarika bajya kwa Loti mwibuka bi Sodomu bavuze bati bigabo birahangane mubizane tubakorera ibyamfura mbi muribuka ibyo Loti yababwiye Loti mwibuka ko yasohotse agakingira inyuma babamarika barunge baramufata bamusubiza mu nzu barangize babatera ubuhumyi babantu bararindagira nanjye muri ako kanya ntabwo nzahana amasasu yaturutse yagwaga nk'uruguru amasasu menshi aho ngaho murabizi isasu ryakugwaga aho ugapfa cyangwa ntibure n'ubusembwa amasasu araza menshi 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 cya gitero nkibona none sinzahana izwi ryave ndabwa ntitori inkotanyi dore inkotanyi ba bantu bagenda birukanka bihishahisha cya gitero cyose mba ndakirokotse none uyu munsi sindibaza ukuntu amasasu aho yavuye nta basirikare nabonye kandi amasasu yaravugaga ariko ubwo ni Imana yari kiri kumwe nanjye ubwo bagiye nanjye manuka ho gatoya cyo kurandagenda ngeze nko mu ntambwe 500 yenda ngiye kubona mbona ahantu nari ndi mu rutoki rw'umugabo witwaga Muvara ndi muri kamaramasende none ngiye nkirangamiye hari abasirikare b'inkota ngira ngo ariko ni nabo bari batambikaga ku gasozi abaturage bagenda bababari inyuma ntibazi ko ari inkotanyi babwira bati ingabo z'u Rwanda zihorana umurava bati muze tujye kubereka utunyenzi turi karubamba twarabisha ariko hari twasigaye bati byo twabatumye mwarabikoze none muri ako kanya nibwo nagiye kubona mbona abasirikare bari ku murongo musururu moja ariko sinamenya niba ari inkotanyi niba ari abasirikare ba Igisifari ndabyihorera muri uwo mugoroba nagumye aho ngaho nagiye ndokoka byinshi umugoroba umaze kugera naratambitse njya ahantu bitaga kwa Shabayiro no kwa Kasiani noneho nshaka gucurika hepfo ngo ngende njya mu cyerekezo cy'aho inkotanyi zari ziri mpageze aho ngaho masanga abantu barimo baracukura imyobo abantu benshi bambwira mu giswahili kada bambwira mu cyongereza rikada bageze aravuga turuwacu ndaceceka fata karumuna kanjye nigarukira inyuma turagenda twigiye imbere numva noneho harimo imirindi ya za bote n'ibindi abantu benshi n'ikinyoberwa ibyo ari byo bwira karumuna kanjye gafata ukuboko tumanuka hari akazu kari hepfo aho ngaho turagendana nifite akantu kakuma nica akagufuri kari kero tujyamo imbere bwarakiye mu gitondo twari dufite inzara nyinshi dusanga muri ya nzu harimo inyama harimo amasafuriya harimo amazi harimo inkwi n'imyumbati binitse nizahumbwira karumuna kanjye reba ibi cyane njyewe ntumi ibijumba unyokereze umwumbati w'ikivundi mu minota mike kuko hari inkwi z'imyasi zo bari barashenye nuko mu kanya igihe tukirangiza kubirya dusubiye mu nzu nagiye kumva numva bakubise urugi ibyo yavuze ntabwo nirirwa mbivuga reka mbyihorere karumuna kanjye jya amatwi yari yaranapfuye arambwira ati ariko abantu ndumva bavuga igiswahili ashobora kuba ari inkotanyi duhera ko turasohoka tukigera hanze nta kindi twamubwiye twaramubwiye rero twebwe ni njye n'uyu murumuna wanjye dusigaye imiryango y'iwacu yose barabishe kandi biswe na ba runaka byose ni iki ikintu yambwiye yarambwiye ngo mu nkotanyi harimo abahutu harimo abatutsi harimo abatwa nta bwoko tugira twebwe tuje gutabara abanyarwanda nuko muri aka kanya yarambwira ati twebwe turi inkotanyi rero urakize ntugipfuye baramfashe baranjyana baranzengurutsa mwibiza aho ngaho iwacu turatambika turagenda tugera ku isoko baramanukana banjyana hahandi rero nakoraga kuri wa muzungu barangaburira barangize barambwi bati genda usanga abandi duhurane n'abavaga kwa padiri ikarubamba ari inkomere abenshi nta kindi twahuraga gusa byarukurira gusa byaramarira gusa bitiyemo mu magambo make
nuko nguko narokotse kandi ibi ni byiza kugira ngo tujye tubibwira abantu cyane cyane nk'urubyiruko abana batoya abavutse nyuma ya Jenoside cyangwa n'abari abana kugira ngo bamenye amahano yagwiriye iki gihugu kugira ngo ibintu bitazasubira ukundi ndabashimiye kuntega amatwi kuko bari bampaye iminota mikeya ariko ndagerageze ntako ntagize Imana ibaho umugisha cyane cyane b'imiryango twibuka uyu munsi bamwe nari imbazi ba Simon Pierre ba Israheli ba Olivier nari mbizi twahuriraga mu giteranire mera rukoma mukomere kandi Imana ikomeze kubagirira neza Imana ibaho umugisha murakoze cyane ndumva amagambo make byaba ari byo nyine koze werarise kubuhamya adusangije nabandi bahageze nyuma twakiriye cyane cyane abo mu muryango wa Olivier twibuka namwe turabakiriye tutiriwe tubavuga amazina ndetse nabo mu buyobozi bwibanze bandi bahageze nyuma namwe turabakiriye reka turimo tugana ku musozo nakire Bwana Jonas Shema waje hagarariye akarere ka Gasabo nk'umushyitsi mukuru na watugezeho ijambo yaduteguriye nyuma asoje turakira indirimbo ya korali la fraternite mwakoze mwakoze cyane nagira ngo izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo tubihanganishe by'umwihariko abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bari hano kandi baburiye ababo bari abayobozi abakozi n'abanyamuryango b'umuryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda nagira ngo mbihanganishe kandi mukomere nkurikije rero ko abatubanjirije batuganirije ubuhamya bwatanzwe biragaragara ko abo twibuka muri iki kigo bari abakozi b'Imana kuko bari abakozi b'Imana nkaba ngira ngo rero by'umwihariko mbwire abarokotse Jenoside bakomoka kuri iyo miryango cyangwa bafitanye amasano ari ya bugufi n'aya kure nabo twibuka nk'abakristu nubwo ngiye atari zo nshingano mfite zo kwigisha ubutumwa ariko mu byo twese abigishijwe nkagira ngo mbabwire yuko kuba mwararokotse Jenoside kuri Abatutsi kuba muri abarescape ariko ko Yesu niwe muri escape wa mbere ubundi Jenoside zabayeho ku isi izemejwe tuzi zibukwa menya ari ebyiri hari y'Abayahudi akaba niyakorewe Abatutsi yo mu Rwanda ariko iyo turebye definition ya Jenoside uko itegurwa uko ikorwa Jenoside zo zaba ari nyinshi ariko hari kuko hari byo zihuriyeho ariko hari n'izita hari n'izifite zo zitujuje kugira ngo zemezwe n'umuryango mpuzamahanga tugarutse rero kuri Yesu nari mvuze kandi twese twemera tunakurikiza nuko nawe hari amateka nk'ayo ngayo ya Jenoside yaba yaranyuzemo nubwo wenda utambaza ngo ubisoma mu kihe gitabo ariko nzi ko ari muri Bibiliya iyo bavuga ku mateka ye bavuga yuko ubwo yari amaze kuvuka nk'uko n'ubundi Jenoside itegurwa ikanashyirwa mu bikorwa n'ubuyobozi butegetsi umutegetsi wari uriho wari uriho icyo gihe abamwibuka ninde Herode yategetse yuko
abana bose b'igitsina gabo bari bavutse muri icyo gihe nibura kugeza ku myaka itanu kuko ntago yarazi Yesu uwo ari we wavutse ntiyaramuzi ariko akavuga ati nibura azapfa muri abo ngabo muri icyo cyiciro dushyizeho cy'abantu bagomba kwicwa kugira ngo nawe azagenderemo kandi nk'uko genocide isobanurwa n'ubwicanyi ndengakamere bwibasira icyiciro runaka cy'abantu gishingiye ku idini se ku ruhu ku gitsina ubwo kimwe muri ibyo nibyo Yesu nawe yaragiye kuzira mu biranga ubwicanyi ndengakamere bwa genocide ubwo ababyeyi be b'umubiri baramuhungishije kandi ku kumuhungisha nicyo cyatumye natwe abanyafurika tubona agakiza si byo se ngira ngo yahungiye hehe muri Afurika Misiri ni naho ngaho natwe agakiza kagize gute naho tugakomora mu buhunzi uko ngo agakiza k'abanyafurika gakomoka mu buhunzi iyo Yesu aza kubanirwa neza agakiza kari kutugera nk'uko n'ubundi kagize ku bandi bose ariko nibura kageze ku mugabane wacu ubwo rero nari mvuge ngira ngo mfate umugongo abarokotse genocide kuri abatutsi turi kumwe hano n'abandi b'abakristu bafite aho bahuriye n'umurimo wakoreraga muri iki kigo yuko batari bonyine yuko ayo mateka bayahuje n'uwo bemeye bayahuje na Kristo ngo rero n'ujye nibuka n'ujye wibuka cyakora we yacise ku icumu ariko nyubaza no kongera kumwica ariko wenyine nk'Imana agaragaza ubudahangarwa bwe nk'Imana aza kuzuka ariko nabapfuye urupfu nk'urwe bafite ibyiringiro yuko bazazuka saho duhurira nawe nagira ngo rero muri amagambo niyo nagira ngo nkoreshe kugira ngo nihanganishe abantu bose turi kumwe nanabashimira yuko mwatumiye ubuyobozi bw'akarere ubundi umuyobozi yakagombye kuba yiziye ariko nk'uko mubizi nyuma ya kirya cy'umweru cyo kwibuka gitangira itariki ya karindwi kigasoza ku ya cumi na gatatu kibarwa mu minsi ijana yo kwibuka kugira ngo muri iyo minsi ijana genocide yakorewe abatutsi yakozwemo ibyiciro bitandukanye byibasiwe abantu babashe kubyibuka kuri uyu munsi rero hose mu Rwanda twibutse urubyiruko rwishwe muri genocide yakorewe abatutsi by'umwihariko rero mu mujyi wa Kigali niho rero abayobozi bagiye kwibuka ku rwibutso rwa Kigali ku Gisozi byahuriranye rero nuko mu muryango w'abasoma Bibiliya mu Rwanda nabo bibutse abari abayobozi abakozi n'abanyamuryango bityo rero akadusaba kuza kumuhagararira ubundi kuba tutaziranye nitwa Shema Jonas ndi umuyobozi ushinzwe imiyoborere myiza mu karere nagira ngo rero nk'uko nari maze kubivuga tumaze imyaka ibiri tutibuka mu buryo nk'ubu bwo guhura kubera icyorezo cya COVID-19 n'ingamba zo guhangana nacyo bityo kwibuka bikaba byaragiye bikorwa mu buryo budasanzwe cyane cyane mu biganiro ku maradiyo na televiziyo ariko guhura nk'uku nguku n'uyu mwaka twongeye guhura bityo rero tukanabishimira Imana n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu ariko n'abaturage b'abanyarwanda bumva neza kuba twarumvise kimwe ko tukwiriye gufatanya tukarwanya kiriya cyorezo tukaba tugeze heza byatuma twongera guhura kandi n'ubukungu bugakomeza kuzahuka biraduha icyizere yuko n'imyaka iri imbere kwibuka bizajya bikorwa mu buryo nk'ubu ngubu bwo guhura kuko biri mu bifasha cyane kuruta kwibukira mu itangazamakuru
cyangwa se mu bundi buryo budasanzwe abatwibuka rero abayobozi abakozi n'abanyamuryango kuri bamwe bari ababyeyi abandi bari abana abavandimwe inshuti abaturanyi bazize uko baremwe kandi nta ruhare babigizemo Jenoside yakorewe Abatutsi yakoranywe ubukana bukomeye nkuko honorable waduhaye ikiganiro nawe Lars watanze ubuhamya bagiye batugaragariza yakoranywe ubukana bukomeye ku buryo abishwe bishwe urupfu rw'agashinyaguro ibyo bikaba ari agahinda gakomeye ku batse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi iminsi yo kwibuka ni igihe cyo kuzirikana ibihe bikomeye igihugu cyacu cyanyuzemo nukongera kuzirikana ko nubwo twageze kure habi ibikomere by'umutima nibyo ku mubiri ari byinshi ariko icyizere cy'ubuzima kigihari ni igihe kandi cyo gufata mu mugongo abarokotse Jenoside no kubaba hafi turushaho guharanira kwiyubaka duhangana n'ingaruka za Jenoside ndetse no gushyigikira imiyoborere myiza iyo nkingi y'iterambere rirambye akaba ariyo mpamvu nk'ubuyobozi dusaba na honorable yabigarutseho buri muntu wese uzi ahari umubiri cyangwa imibiri itarashyingurwa cyangwa se ahakekwa haba hari imibiri ihashyinguye kwabimenyesha ubuyobozi kugira ngo bashyingurwe kuko ni kimwe mu bifasha abacitse ku icumu rya Jenoside kuruhuka mu mutima no gushyira intimba yo kuba batarashyingura ababo iyi minsi ijana yo kwibuka ni igihe cyo kuzirikana ibihe bikomeye ariko duharanira ko bitazasubira ukundi uyu mwaka ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu bwahisemo insanganyamatsiko igira iti twahisemo kuba umwe iyi nsanganyamatsiko ikaba ihuye na politiki igihugu cyacu cyahisemo y'ubumwe bw'abanyarwanda turusheho kuba umwe turwanye ikidutandukanya duharanire kwiyubaka duhangana n'ingaruka za Jenoside dushyigikira imiyoborere myiza iyo nkingi y'iterambere rirambye ubwo turimo twibuka abantu babakozi b'Imana abahanga mu by'ubumenya muntu batubwira yuko ubusanzwe nta muntu uvuka yanga undi kubera uruhu amateka cyangwa idini niba rero urwango rwigishwa birashoboka no kwigisha urukundo kuko umuntu yaremanywe kamere yo gukunda kuruta iyo urwango birashoboka rero yuko nyuma ya habi kure twageze dushobora kongera kubaka urukundo rw'abantu mu bantu kubera ko ariyo kamere y'umuntu busanzwe nubwo ishobora kuvangirwa no kwigisha urwango ndagira ngo rero nsabe abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi kudaheranwa n'agahinda bagaharanira icyabateza imbere ni mukomere muharanire kwiyubaka kugirira icyizere cyo kubaho kandi neza ubuyobozi nabwo buzakomeza kubaba hafi ndasaba kandi buri wese turi kumwe hano n'abandi hirya no hino mu karere guharanira ko Jenoside itazongera kubaho ukundi kandi tukarushaho gushyigikira ibyiza twagezeho duharanira iteka icyateza imbere igihugu cyacu kugira ngo tuzarage abana bacu igihugu cyiza kizira Jenoside ukundi dukomeze twibuke kandi twiyubaka murakoze cyane